waturutse Inyamirambo kuri 40 waturutse Nyamirambo kuri 40 ndabona umwana w'umukobwa turimo kumvikana mama yego ufite umwana w'imfura w'umukobwa nukurikira imfura ari he atuyikanombe yego tuyikanombe ufite abana batanu yego batanu yego kabiri ndabona ufite umwana satani yatwaye ubwenge mu kumutwara ubwenge bamuteza abadayimoni b'imyuka mibi ufite umwana wari uri kwiga niveriste yarayirangije zagenze gute mbona ingwara irenze ku buzima bwe imfura yanjye yarayirangije ndabona ingwara yahisiza ku buzima bwe guhera iyi tariki bari baranzuye ko nta kintu cyitwa akazi kazima yabona muri iki gihugu cy'u Rwanda imana mpagaze muri aya materaniro iravuze ngo waje umuhagarariye haleluya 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 bisafiria binifaisi ufite umwana ugwaye ugwaye yari kwishura akunda kurwara akunda kurwara guhera isa ufite umuntu wari waragusa ubuzima bwawe nuko umuryango wawe nta kintu cyiza yifuzaga ko cyakugirirwaho ndi mwaya materaniro imana yabye ngo genda ubeho imana iguhaye kubaho haleluya yesu ashimwe nakoze data kabiri imana yambwiye ngo iturimo gushaka nacyo cyaje kugushaka yego imana iguhaye amahoro kandi navuze ngo ibyo wampuwe imana irabigaruye agaciro bagutwaye imana irakakugaruriye wera none hari ubwami bucecetse ku buzima bwawe kugira ngo imana icyo yakuvuzeho imana igisoze ku buzima bwawe komera imana amashyi mu izina rya yesu haleluya haleluya hano hari umuntu wavuye ikarongi ndabona umugabo yaramutaye arahari wavuye ikarongi hagara ikarongi nubwa mbere ugeze hano nubwa mbere ngeze hano ninde wakuyoboye hano uriya mu mama uwe niwe wakuyoboye ndabona uri mu nzu wenyine umugabo yaragutaye imyaka cumi n'itatu agutaye imana ngorera irambye ngo ukiva hano imana ije kurera abana bakandizanye uwo kukuba hafi bamenye ko mbabarira ibyapfuye byari mu gihe cyo gupfa twageze mu mwaka bigomba kuzuka ibyawe byananiranye ariko wazamuye haleluya haleluya kabiri imana irabwiye ngo inzira zawe zose bari barazifunze nibyo imana irabwiye ngo bashatse kupfa nawe ubwawe mbona umuntu akwita umurozi kandi ari wukuroga imana irabwiye ngo urugo rwawe rwasenywe n'abantu ariko noneho igiye kurwubaka ng'imana kubera itegeko imana itanze ariko mwaje gusenga cyangwa ntabwo mwaje gusenga haleluya mbega yesu yamamare yamamare topesi cyane imana yagutabaye wowe waturutse mu karere ka gisagara yego imana inyeretse ikintu cy'indwara z'imbyiko imbyiko yego kabiri ndabona ujyamye wenyine uri umusore uracyari umusore ariko mwaje gusenga cy'imana itabara yego mbega
Mbega Yesu yamamare. Yego. Yesu yamamare. Yamamare. Wasamuye. Hallelujah. Hallelujah.